Mugabasiki Comedy. Ku buryo usanga uri kwizunguza ngo inana, iyo nana ni iya nyoko, ni iya Papa, wowe ubona utu turirimba atari fresh? Uturirimbo tujya ushyira nyoko sha, ahantu ari ashyinguye urahazi. Uba wumva bya biririmbo bya kera byo mu kwa Habyarimana. Ibyo biramureba, nashaka azabya shitani njye. I don't want peace. I want problems always. Ko niko uri kundeba mu bwonko, ndeba mu bwonko nkande ni ca bugufi kahambere, igira hino sha, iyo mvuga ntabwo wumva, ca bugufi reba ureshye gutyo, ko ndi kubona unkanurira cyane. Ubundi ni gute umwana arebana na se mu maso? Ujye ureba hasi wa muginga we. Rero sha, uroroshye se, wikoreye iki meze gutyo? Ubwo nta siporo mperuka zo kujya njya muri gym, amafaranga yarabuze. Amafaranga uri guhiga mu matelefone ukanda ngo inana inana, nibyo bibongoza. Ukuntu urajya gutera incugu umwana. Ariko mwabyo bintu bijya izina ry'Imana, ndakeka barantuburiye, nyoko banza ari umutubuzi. Ushatse kuvuga yuko se ngo atari we wambyaye? Njyewe se nabyara umwana usa nkawe? Usu ca bugufi wa muginga we, ca bugufi mujye mwumva. Rero njye hari inama igiye tugiye kujyamo. Iyo nama iri kuvuga ku bintu bijyanye n'ukuntu isoresore nkamwe muri kwikora mukagenda mugafata. Ubwo rero ukuntu ibintu bimeze wa mwana we. Yego papa. Baba, yego papa, mutari kumva ibintu bimeze, ba agiye ku inama aka kanya. Ikibazo gihari ni abakobwa bari gutwara inda zitateguwe, ugasanga baruhije ababyeyi. I don't want So nanoneho peace. n'ikindi I want problems always. Abizi ngende uwo musaza ntabwo natera inda ntangaza habaye amazi, niyo mpamvu nambaye ingofero kugira ngo nabona agashyuhe. Rwose ngewe rwose narakirijwe, ntabwo ibyo bintu njya mbikora rwose papa. Twe tubyemeye ko wakiriye, uragira umwaku ugasanga ari wowe wadunangiye izi nayo kuyibyarira uwo musore wanjye uvuga ako kanya ibintu byakubaho, yewe rwose urabyirengera, wenda nisaziye ntabwo na twahangana wankura amenyo, ndabizi. Papa, humura rwose, urasanga ngewe nta kibazo. Ubwana bw'ubutoto bwiza mukabutunangira. Ngiye nariye kamwe gusa. Arya umurizo wakariye nyoko yakabyaye. Nariye jyana nyina. Ibyo ngewe ntabwo ndakubwiye ati rero inama tugiye kujyamo, ngewe ibintu byo kuba ngo ndasanga hari umukobwa mwiza wigeze mbona uri kumwe, ndakubita ikizwi iki, urambwira ukuntu uwo mukobwa ahantu mwahuriye. Se rwose pe, njyewe umwana Karya kahe? Ariko njyewe na agakingirizo pe, rwose ntabwo njya nkorera. Ntawe ujya ukorera, itegure inama yo kwiga ku rubyiruko, tukabanza tukamenya ukuntu izi soresore ziri gutera abakobwa inda, kuko nta muzehe ungana nka ngeze natera inda duwe ko zashizemo, ko zabaye amazi. Ko nanjye ndacyari Cyangwa kugenda, ariko bigenda arengana. Turaba hano. Uri gusuhuza, maze koga mu maso. Salama brother. Umeze gute se? Mba nkubona mwana. Ah, Mbese vieux wawe mwana yakubwiye iby'inama? Inama yabimbwiyeho pe. Urebye nge yarampambye. Byihorere, ngewe mana yanjye, ibintu yankoreye, yambwiye ati isaga nateye umukobwa w'abandi ndaranyica, ntabwo ndarara uyu munsi, ntawe ndarara. Byihorere, ibintu yanjye arankorera, wasanga narateye umukobwa w'abandi. Ko barakwica? Zihorere. Ko ngiye karacyari agasaza, ngenda ndagakubita umutwe. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. Shyashya. Bisaza nawe ntabwo wabishirira amakenga. Biriya bisaza ntabwo ari shyashya, urebye ukuntu cya papa cyari kiri kureba. Sha, byihorere bwo. Gisa nkaho gifite ibyaha. Vuga gahoro, kiri mu nzu, kibyumvise buriya cyahita kikuraho ibyaha, inama baragitangaza. Ubundi witeguye se? Ngiye, niteguye. Genda mwana, urebe vieux wawe, agira ati: "Mwana wawe ngwino." Tujye mu Mwana wanjye, nama. ngwino rwose tujye mu nama. Ihute ubwo nkanyirebe kiriya gisaza. Ebana, ciao ciao. Mwiriwe mashaka. Komera komera muzehe. Mwaba muri aho? Nta kibazo. Ni wa musore wawe se? Mu mukuru ibyo by'amapiki ntabwo. Egera hano, egera hano. Aha ngaha. Ubona kirafatwa kabisa. Sinzi pe, nanjye byaranyobeye. Rero aba bana b'abasore, uri kumva musore? Ndi kukumva, reka ngenda nasaje. Ngo basaze. I don't want peace. I want problems always. Numvisha akagoma mu gitondo bavuga ngo abasore bari kudunangira, ntiwareba nimba ari icyorezo. Ahubwo uze kureba ukuri. Ariko ibintu mwihaye mwa basore mwe. Aho mudugu. Mudugudu we. Mudugudu we. Nk'umukono kabana. Bwana by'ubu sinzi ikintu byafashwe nabyo bya. Dore rero none uwa mbere twari twahamagaje inteko, arahamagaza, tujya tubona ku bana b'abakobwa. None tuba kugira ngo dukore inteko, turebe ukuntu biraza kugenda, ariko haraza kuza na dogiteri, ariko nawe twaba tumutegereje, turi kuganira ukuntu turaza kwiga kuri icyo kibazo cy'abo bana b'abakobwa bari guteza imbere. Iko n'aba basore, n'aba basore. Aba basore bo ntabwo ari shyashya mu N'aba basore. Wajya ubanza ukabaha. Uzi ejo iki gihugu cyanjye gitaha. Mudugu. Mudugudu. Reka nguhe ijambo. Rero njye hari igihe njya mbona nk'uyu musore wanjye, yemwe iminsi amajoro arara mu rugo 2%, andi majoro wavuga hano buri. Erererererere, cyangwa kinywa n'ibitabi, ko ndi kubona. Iri ni itabi riri kurisha, ni itabi. Uyu se nawe ari mu izo sorosoro? Uyu ni umusore wanjye. Mbese muze, ariko iki cyo nta nubwo kikiga. Sinzi naho yayataye. Sha, uwo biraza kuvumbukaho turabonana mwebwe, sha, uko muri babiri mwe turabonana. Ibi bisore wasanga binanywa mugo, dore uko yigendera. Turaza kubonana mwangegeramo. Rwose mudugudu, ibintu ubwo nta kwangiza u Rwanda rw'ejo hazaza. Ufata minisitiri sha, ukamutunangirira. Katube dutegereje. Aho yemwe. Cyane. Mukomere. Ndabasuhuza, reka tuhuze umuyobozi wanyu wantu muri ino nama yanyu. Ubwo rero nk'uko mubibona, narinzanye n'uno mukobwa bavuga ko yatewe inda, ariko na n'ubu yanze kuvuga neza umuntu waba wayimuteye. Uyu utwite se? Ni uyu nguyu rwose. Reba mwa bahungu bari aha ngaha b'isoresore, havuyemo aba basaza, munyereke umuntu mwaba mwararyamanye akagutera inda. Sha, ubaye iki? Umudugu na bano basaza nabo barayigira. Sha, ariko muzehe, u Rwanda ntabwo rwarezwe. Iki cyana ntabwo cyari ariko sha, ubwo burere ni nyoko wabuguhaye. Hari. Ni gutyo ufata inzira nkanjye ishigaje izuba rimwe ngo ntabigira. Gitangiye kuvugishwa iki, ni uko wamusanze uburyo yiturije. Zaragiye zibera amazi. Bijya gufatwa nuko biza. Oya, mutongana mwebwe, ukuri kurajya hanze. Reka babitwereke, batwereke uwaba warabikoze. Kanya nako uno mukobwa atwereke umuntu waba warayimuteye. Tuguhaye ijambo. Wa musore we rero, haguruka, haguruka, waba warateye, Haguruka. icara. Mana yanjye, Mana yanjye. Yego rwose, uyu mukobwa rwose ntabwo nigeze mpura nawe. Uravugisha ukuri muko? Yego rwose, uyu mukobwa nta naho muzi njyewe, uyu mukobwa nta n'ahantu muzi njyewe rwose. None se ibyo Kuramo ari kuvuga n'inkweto. byaba byaturutse he? Rwose njyewe muri Sibyo kumbeshyera nakubwiraga, rwose sibyo njyewe muri nakubwiraga. kumbeshyera. Rwose ngewe wibabaza uyu musore wanjye rwose. Inama yacu ubundi yari ifite n'ishingiro kuri si kubonetse se? Urabonetse. Ererererere we. Sore sore, uyu nguyu wasanga ari undi yadunangiye. Ariko hari aho ngaho mwe muretse gatoya, nubwo bari kubeshyera uno musore, twese twakoze twasanze ari umuntu w'umusaza w'imyaka nka za 80 aho ngaho kuzamura waba warateye. Ngewe mfite 70. Wasanga ari we, wasanga ari we. Ubundi ntibyashoboka ko ari iki Ese gisaza. Ubwo rero ngewe nabona urutegeka rwo ngo kwiteza. tugiye turebye ibyo ngibyo, uno musore we ararengana muri ibi bisaza bibiri. Mbere yo kugira ngo ngiye mwerekane, reka uno mukobwa aba ari bumwerekana, noneho avugisha ukuri atiriwe avuga abeshyera undi muntu. Akanya ni akawe, Vugisha ukuri twereke kose. uwaba waraguteye inda muri aba. Rwose ni mumbeshyera rwose, ntabwo ari njye wabikoze. Muri aba babiri twese twaryamanye, ariko twaryamanye nyuma n'uyu wa manza ari we wayinjiye. Iki gisaza. Ni icyo. Ubundi n'uyu nguyu, muri test twakoze twasanze ari we wateye inda. Numva uburyo mwabeshyaga Ni umusore imbere wanjye. y'inteko, ni cyiza. Icyaha cyanjye, icyaha cyakuvuyeho mu musore wanjye. Iki ngiki nicyo cyakoze icyaha. Cyaje cyafunze inkweto ngo kizanye abana. Bamubeshyera Turi mu umusore. nama gusa. Erererererere. Iki kintu kigomba guhanwa bikomeye. Dore uburyo umusore wanjye atewe ububwa. Papa, wavugaga ngo ninjye wateye inda, nawe gute usigaye utera inda? None se mwana wa Umuryango ukangesha. Ibizana mudugu. Ubu reka Mudugu nabanza asubize. None se mwana, uyobewe yuko ndi umupakare? Gabasiki Comedy.